Nshuti bakunzi bacu ndabasuhuje. Zimwe mu nshuti zacu ziganjemo ab'igitsina gore zadusabye kuzabakorera ikiganiro kigaragaza ibimenyetso byereka umugore cyangwa umukobwa ko atwite atiriwe ajya kwipimisha. Iki kibazo kibaza ngo ese naba ntwite kiri mu bikunze kwibazwa kenshi n'ab'igitsina gore bifuza kubyara cyangwa abatabyifuza nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Ni ikibazo gikunze gushyira benshi mu rujijo. Nubwo hari udukoresho twitwa test de grossesse cyangwa se pregnancy test kits dushobora kwerekana niba umuntu atwite cyangwa adatwite, hari ibimenyetso simusiga bishobora kukwereka ko utwite cyangwa se udatwite bitagusabye kwipimisha ukoresheje utwo dukoresho cyangwa se kujya kwa muganga. Urubuga webmed.com rwakoze ubushakashatsi rugaragaza ibimenyetso 10 bishobora kukwereka yuko utwite. Nge ndi mu Rwanashyaka Siriyake, mbahaye ikaze mu kiganiro, reka tubivugeho. Ikimenyetso cya mbere ni ukubura imihango. Niba warakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye hanyuma igihe wakaboneyeho imihango kikaba kirenzeho icyumweru no kuzamura, ushobora kuba utwite. Kubura imihango cyakora sibyo byonyine byakwereka ko waba utwite, kuko hariho n'ibindi bimenyetso. Ikimenyetso cya kabiri hari ukubona amaraso. Ushobora gutangira kuva amaraso make mu gihe utwite. Akaba akunze kuboneka kenshi hagati y'iminsi 8 na 12 nyuma yo gusama. Ni amaraso aterwa n'igi cyangwa se intangangore iba yahuye n'intangangabo riba ryagiye gufata muri nyababyeyi. Ikimenyetso cya gatatu hari ukubyimba amabere. Kubyimba amabere ndetse akanaremera ku buryo iyo wunamye wumva asa nagiye gutakara, ni ikindi kimenyetso gishobora kwereka umukobwa cyangwa umudamu ko yaba atwite. Ibi biterwa nuko imisemburo mu mubiri wawe iba iri kwiyongera. Ikimenyetso cya kane ni ubwiyongere bw'ururenda. Si ukwiyongera gusa, ahubwo runaba umweru cyane. Gusa ntiruba runuka cyangwa ngo rurenduke nk'uruterwa na zimwe mu ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ikimenyetso cya gatanu hari ukuremererwa umutwe. Ibi birangwa no kumva isereri ndetse kuri bamwe bakumva bameze nk'abagiye kugwa, ku buryo kwicara ari byo bituma bumva bamerewe neza. Ikimenyetso cya gatandatu ni uguhurwa. Nubwo ubusanzwe guhurwa bimwe mu biribwa biboneka guhera mu cyumweru cya 7, kuri bamwe batangira guhurwa no mu cyumweru cya 2. Aha ibiryo bimwe na bimwe wanakundaga wumva biguhumurira nabi ndetse ukabizinukwa rwose. Ikimenyetso cya 7 ni ukwihagarika no gusura kenshi. Ibi bikunda kugaragara ku nda ikiri nto, aho kunyara kenshi ndetse no gusuragura byiyongera. Ikimenyetso cya 8 hari ukugira iseseme ndetse no kuruka. Iseseme ndetse no kuruka mu gitondo nicyo kimenyetso gituma benshi bahita bemeza ko batwite. Ibi bikunda kubaho cyane mu masaha y'igitondo. Ikimenyetso cya 9 ni umunaniro. Uyu munaniro udasanzwe ujyana no gucika umugongo, nacyo nk'ikimenyetso. Kunanirwa bikunze kubaho nta n'ikintu wakoze. Ikimenyetso cya 10 ni uguhindura ibara ry'igitsina. Nubwo abenshi bizwi ko igitsina kiba kirabura, iyo habayeho gusama, imiyoboro y'amaraso itwara amaraso menshi imbere bigatuma igitsina kijya kuba umutuku wijimye.
Ikimenyetso cya 12 nk'uko bigaragazwa n'inzobere mu buvuzi yitwa Jennifer Cordero, akaba umwarimu muri kaminuza y'i Rowan mu ishami ry'ubuvuzi, avuga ko hari uburyo abakobwa n'abagore bamenya niba batwite imbere. Yakomeje avuga ikimenyetso cya 12, uruhu rw'umukobwa cyangwa umugore wasamye rushobora guhinduka. Iyo umukobwa cyangwa umugore asamye, uruhu rwe rurahinduka mu buryo bugaragara. Bamwe bahita bagira uruhu rwiza rusukuye, ubona niba yararwaye ibiheri ukabona biragiye, abandi niba yari igikara ukabona abaye inzobe mu buryo butunguranye, bitewe n'imisemburo ya estrogene na progesterone yiyongera. Ku mwanya wa 13 tuhasanga ikindi kimenyetso: guhora wumva unaniwe cyane kandi ntacyo wakoze. Kuko umubiri wawe uba ukora cyane ngo ufashe umwana wawe ukiri mu nda gukura, niyo mpamvu uhorana umunaniro udasobanutse, bitewe n'umusemburo wa progesterone uba wiyongereye, nawo ugutera kugira ibitotsi bidasobanutse. Ku mwanya wa 14 hari ikindi kimenyetso: ni ukugaragaza imyitwarire idasanzwe nk'uburakari bwinshi. Ibi bigaterwa n'imisemburo idasanzwe umubiri wawe uba uri gukora, bityo ukagutera guhinduka cyane cyane mu cyumweru cya mbere. Ku mwanya wa 15 turahasanga ikindi kimenyetso: gutangira kumva urarikiye cyangwa kumva ushaka kurya ibiryo cyane, ukumva ufite inzara idasanzwe. Aha bikunze kugaragara nk'iyo usanze umukobwa utwite ashaka kurya ibiryo ataramenyereye, akumva nibyo ashaka kandi akarya byinshi, cyangwa ukabona ngo ibiryo bimwe biramunukira, yewe ibindi bikamuhumurira, akumva natabibona yanasara. Ikindi kimenyetso ni ugutera cyane k'umutima, bitewe n'uko umuvuduko w'amaraso wawe usa nk'uwihuseho gato. Ni nayo mpamvu usanga umutima wawe wiyongereyeho gutera inshuro hagati y'10 na 15 ku gutera ku munota. Ibi bimenyetso tumaze kuvuga haruguru nubibona, uzamenye ko ukwiye kujya kwipimisha ngo urebe niba udatwite mu gihe cyose waba uheruka gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye. Nshuti bakunzi bacu, mbashimiye ko mwari mudukurikiye. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Umwanya wanyu n'uw'igiciro kuri twe. Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha. Yari Murwanashyaka Siriyake. Shalom.